ikiganiro twabateguriye uno munsi gifite ino nyito ku cy'ubutegetsi bw'abahutu bwasenyutse butarengeje imyaka 32, amateka akomeye cyane akomeje gukurikira nyine kino gihugu cyacu. Muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nkaba mbashuje mbifuriza kandi umunsi mwiza wa tagatifu bose, umunsi mwiza wa Toussaint, umunsi mwiza wa All Saints kubavuga icyongereza. Muri kumwe kandi na bwana Eugene Ndahayo niyo mutumirwa mukuru, akaba ari umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe RFM, akaba yibereye na vice president, yabaye ari vice president nyine w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Muvandimwe Eugene, mikro irafunguye, niba uriho nyumva banza usuhuza abakunzi baradishakwe n'abanywanyi b'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Waba unyumva muvandimwe Eugene? Ndakumva bwana Ngarambe, waramutse. Waramutse. Mwifashe gutaho iriyo? Aha niyo iriyo turusava turaho, habyutse akabeho ariko dufite habanje kuba akabeho ariko n'akazuba kari gatangiye kuza, umenya ari uko nyine ari kuri uyu munsi w'abatagatifu bose. Nkaba nanjye nkwifurije kandi cyane n'abatwumva bose abakurikirana ibiganiro byacu byo kuri radio y'Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Urakoze, ndagushimiye cyane kandi nawe ko bw'umwihariko rwose nkwifurije uno munsi mwiza, kandi ako kazuba gakomeze, dore ko turiho tugenda tugana imbeho nk'uko mu Burayi nyine ikunze kuba ariyo yiganje kurusha izuba, kurusha ubushyuhe. Rwose muri iyi minsi nyine niho turagenda tujya muri veri, ni bya bindi iwacu mu Rwanda bita bazimiza mu Burayi ibwota amasimbi. Yego. Ubu ngubu rero turimo kugenda tujya muri ayo masimbi, akazamara n'igihe kirekire kuko bizagenza bikagera mu kwezi kwa 4, hari ubukonje, hari n'igihe byiyongeza cyane muri kubera ihindagurika nyine ry'ibihe ku isi hose niko bimeze. Wabonye ziriya miyaga ikomeye cyane bita za uraga, ukuntu zigenda zisenya amazu muri za Etats-Unis. Urabona ukuntu nyine ibihe utakimenya igihe uko bisimburana, amapfa araza akaba menshi, ino ukabona imisozi yahiye, ahantu hose nyine ugasanga hari ibintu bigenda bikomera, bitwereka ko ibi bidukikije bigenda bigira ingorane ku buzima bw'isi, ndetse bikaba abahanga bakomeje kubyibazaho cyane, babaza batese aho ntibyaba intandaro yo kugira ngo iby'isi birangire. Ndagushimiye cyane rwose, dore ko twanumvise n'uriya musizi ukomeye Masabo Nyangezi, akaba ari n'umuntu wize cyane ibintu bijyanye na geography ndetse n'ibidukikije, akaba yaranabigiyemo mu buyobozi, ibintu azi cyane rwose nta kuntu. Ahubwo tuvuze ibidukikije nyine birumvikana ni ikintu kiba gihangayitse igihugu cyacu cy'u Rwanda, gihangayitse isi, ndetse nyine nk'uwo muvandimwe nyine unaze cyane mwari muri kumwe, unaze cyane mwari kumwe muri faculty imwe, nanjye twari turi kumwe. Uwo muvandimwe aririmbye iyo ndirimbo nziza cyane muri imwe muri nyinshi cyane yagiye aririmba. Ku mugani nta kuntu tutari no kumuzana kuri ibyo bidukikije no ku bibazo by'u Rwanda byose. Ni umuntu wagiye abibonera amagambo akomeye cyane twifashisha, nawe tumushimire. Nibyo rwose bize neza gutangiza iki kiganiro n'indirimbo ya Masabo nk'uko bivuga. Ni umuntu nzi kubera ko twabaye muri faculté imwe, muri faculté de lettres, nubwo we yari muri hajya wari muri inyuma gato, ngira ngo nari muri inyuma aho gatoya, yari ari imbere yacu. Ariko nyine usibye no kugira ubwo bumenyi mu bidukikije, ni umuntu ufite n'inganzo koko yumvikana. Indirimbo ze abanyarwanda barazikunda cyane ko ivuga ubuzima bwabo bwa buri munsi, ibintu byose byagiye bihimbaho
agira indirimbo abihimbira. Uribuka uko yagiye avuga amaperefegitura yose yo mu Rwanda bikitwa gutyo, azenguruka nyine agenda avuga iby'abanyarwanda aho baba bari hose, akazi baba bakora. Uribuka ya ndirimbo yo mu mujyi wa Kigali nyine ukuntu za Caterpillar zazaga bakabura iyo bakwirwa, ariko wabonaga Sarigoma n'ibiki byose. Urumva n'ibyabaye muri 1994 bya jenoside, intambara n'ibiki ubu ngubu nabyo byose indirimbo byose, aranafungwa by'akamama azize inkomoko. Ndabizi kubera ko yafunzwe nanjye nkiri mu Rwanda, ndetse nakurikiranye iby'ifungwa rye kubera ko umudamu we twigeze gukorana muri Minisiteri y'Abakozi ba Leta. Ubwo rero ibye narabikurikiranaga. Urumva ko ari umuntu nzi ibye. Nkaba rero wenda niba nawe ajya twumva mboneyeho umwanya wo kumusuhuza no kumushima mu byo akora byose. Urakoze cyane rwose. N'iki kiganiro tugiye gukora mu by'ukuri kijyanye n'amateka yacu, kijyanye n'amateka yahuye nayo nawe ubwe by'umwihariko, kandi akaba yabyitwayemo neza, ataravanyemo urwango, yaravanyemo andi ikintu umuntu yakwita ubushishozi, agakomeza urukundo, ariko akavuga ibintu uko biri adakoresheje indimi ebyiri, nabyo tukabimushimira. Ikiganiro cy'uno munsi inyito nk'uko twatangiye tuvuga gifite ino nyito: kuki ubutegetsi bw'abahutu bwasenyutse butarengeje imyaka 32? Ni izihe mpamvu rero zateye ubwo butegetsi bw'abahutu gusenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihe cyami Ntutsi yamaze imyaka irenze 400? Iki ni kimwe mu bibazo perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda FM Dr Theogene Rudasingwa yibajije mu kiganiro twise ingaruka z'ubutegetsi bw'igitugu bwa Paul Kagame FPR-DMI. Umutumirwa wacu rero wowe Eugene uno munsi ugiye kutuganirira, nyine ugiye kugerageza kubwira, kuko mu isaha imwe gusa ntabwo wavuga ibintu byose byabiteye cyangwa se ngo ubivuge uko ubyifuza, ariko rero ugiye gutangira kujya imuzi icyo kibazo, nako tubihoramo, ariko ugiye by'umwihariko kujya imuzi icyo kibazo. Ukaba wifuza kuganira abatwumva, abanywanyi b'ishyaka Ishakwe ndetse na radiyo yayo Ishakwe, ubashakira igisubizo cy'icyo kibazo gikomeye, ariko ikibazo cyangombwa kigomba kubonerwa igisubizo kugira ngo twubake inzira y'impinduka. Uri buhere rero ku nkingi z'ingengabitekerezo ya cyami Nyiginya Ntutsi, udusesengurire icyuho cyagiye kiranga ingoma za Repubulika Mputu. Nagira ngo rero rwose tudakomeje gutinda, ariko byari ngombwa cyane ko tuganira kuri uwo musizi ukomeye cyane, ubona n'amagambo akomeye kuri ayo mateka y'igihugu cyacu, kandi wayabayeho akanajyaho. Ndavuga umuvandimwe wacu Masabo Nyangezi. Nagira ngo noneho nawe ushyiraho akawe, kuko nawe uri umuntu w'umuhanga cyane mu byerekeye iby'amateka yacu, uri umwanditsi, twagiye tubivuga, ntabwo ndi bubitindeho uno munsi. Kandi rero wavukiye muri politike, ababyeyi bawe b'abanyapolitike bakomeye cyane. Umubyeyi wawe nako papa ukubyara azira politike muri 1973, mbyibutse ibyo ngibyo. Nyuma yaho ujya muri politike, urayikora mu rwego rwo hejuru, nyuma y'amashuri nayo mu rwego rwo hejuru wari ufite ku ngoma zombi, haba ku ngoma ya Habyarimana urangiza amashuri, haba no ku ngoma ya FPR-DMI nyuma ya 1994, kuko we nta kintu washobora kwiburanya, nta bibi wari warakoze, ahubwo nawe wari mu bahutu bahigwa, kuko uri mu bwoko bw'abahutu, ariko mu bahigwa mu bazira imyemerere ya politiki, bazira intekerezo ya politiki. Uragenda uragerageza, ariko usanga nyine urwishe yanka, ni ukuvuga urwishe u Rwanda rugihari. FPR-DMI ya Kagame nayo uza kubona ko udashobora gukorana nayo, ndetse ko
kuguma unagerageza bishobora kukuviramo urupfu, ugerageza kuba witaruye ariko ukomeza politike ntiwahari igihugu cyawe n'ubu biracyari uko kabone n'ubwo ubuhunzi bumaze igihe kinini. Ni iki rero cyatumye ubutegetsi bw'abahutu busenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihe cya Mintutsi Nyiginya yamaze imyaka irenga 400. Ijambo ni ryawe muvandimwe Eugene. Urakoze Bwarangarambe. Iki kibazo koko ni ikibazo gikomeye tugomba gufataho akanya tukabiganiraho, ahubwo biri n'amahire nubwo dutegura iki kiganiro tutari twabitekereje, nuko n'uyu munsi y'itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 aribwo revolution yo muri 1959 yatangiye. Ubwo rero ntabwo twari twabitekereje ariko nkibutse muri aka kanya nkaba numva koko iki kiganiro kiziye ku gihe nyacyo. Ni ngombwa kandi nubwo gikomeye, ni ngombwa ko tugishakira igisubizo tunyuze mu nzira y'ukuri twiyemeje muri urugamba rwo kubaka impinduka. Urazi ko ari byo rwose muri Rwanda Freedom Movement ishakwe duharanira, ukuri niko dushyira imbere. Nk'uko rero wabivuze, kumenya impamvu ubutegetsi bw'abahutu bwamaze imyaka 32 gusa birasaba kubanza kugaruka ku butegetsi bwa cyami, uko bwari buteye, kamere yabwo, ingengabitekerezo yabwo n'ingaruka byagize ku Banyarwanda. Ubutegetsi bwa cyami nk'uko nawe ubuzi bwari bwubakiye ku mwami. Uwo mwami yaricaga agakiza, akagaba akananyaga u Rwanda rwose, ibirurimo ibyo ari byo byose byari ibye, byaba abantu, zaba inyamaswa, ibiti, inzuzi se n'imisozi, ibyo byose byavugwaga ko ari iby'umwami, tutibagiwe n'abagore ngo bose baraba umwami. Wenda ibyo byari mu rwego rwo gutebya, ariko nanone nk'uko ubizi ubwo bwami bwari bwubakiye ku ngengabitekerezo ishingiye ku busumbane bw'amoko. Habagaho ni za piramide mugenzi wacu Dr. Theogene Rudasingwa yagiye asobanura. Mu gihe hejuru aho ngaho nyine hari ubwami, abari hafi y'ubwo bwami nabo bari abantu baturuka mu miryango ya gitutsi ikomeye. Hasi ya bose hakaba nyine rubanda rwa giseseka rwari rugizwe ahanini n'abahutu. Muri ubwo bwami rero nk'uko nari maze kuvuga, ubutegetsi bwose bwari ubw'umwami. Uwo mwami kandi yari ameze nk'Imana, baranabivuga ko umwami rwose ari Imana. Ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza. Nanone iyo usesenguye nyine wasangaga iyo ngengabitekerezo isigasiwe n'ibyo bita mu gifaransa za mythe fondateurs, ni ukuvuga ibitekerezo byari byarubatswe nyine bisobanura uko u Rwanda rwavutse rwa Gasabo, u Rwanda rwa Gasabo nuko rwagiye rukura. Nyine izo mythe fondateurs zemezaga ko umwami avuka n'imbuto. Ibyo abanyarwanda bose barabizi. Muri izo mythe fondateurs nanone bavugaga ko abakurambere b'imiryango ikomeye y'abatutsi ari ibimanuka. Iyo miryango ikomeye izwi cyane ni y'Abanyiginya, Abega, Abakono n'Abaha. Hakaba n'indi miryango nayo iri hagati yakurikiragaho nk'iy'Abazigaba, Abatsobe n'abandi. Uko kuba ibimanuka rero
ugasanga bivuga ko abo batutsi iyo miryango ikomeye y'izo kara z'abatutsi atari abanyarwanda kimwe n'abandi. Abandi bo babitaga abasangabutaka, ni ukuvuga y'abahutu n'abatwa. Ubutegetsi rero bwa cyami kugira ngo bushinge imizi koko bwari bwaragennye n'uburyo bwo gukwirakwiza iyo ngengabitekerezo muri rubanda. Ibyo ngibyo ubisanga mu byitwa ibitekerezo, ubucurabwenge cyangwa se imigani. Ahangaha nagira ngo nibutse akantu gato, muribuka iyo twabaga tukiri abana baducira imigani, hari uko bayitangiraga bavuga ngo ucire umugani ntubambuze umugano, n'uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani bumanitse ku muganda w'inzu. Uruvu ruravugiriza, agaca karacuranga, nyiramusambi ikagaragira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Iyo furaze ya nyuma ngo hasigaye inka n'ingoma, urumva ko mu bintu by'ingengabitekerezo ari ikintu gikomeye cyane cyane nko muri ibyo byo guca imigani, usanga ari ikintu cyeze. Ntabwo urumva rero ko buri gihe ubwami bwageraga anaho mu buzima bwa buri munsi, kubera ko iyo migani yacibwaga nimugoroba, ababyeyi bayicira abana babo. Urumva ko ideoloji ya cyami yaragendaga igacengera ikagera hose, kandi iyo migani wasangaga nyine ntabwo ari abatutsi bayicaga gusa, n'abahutu n'abatwa barayicaga. Mu gihe cy'ubwami kandi usanga inzego z'ubutegetsi kuva hasi kugera hejuru zari zubakiye kuri iyo ngengabitekerezo. Ibyo ngibyo nyine ni ibintu nabyo bizwi cyane n'abanyarwanda, ntago nabitindaho. Nanone hari n'abiru babikaga amabanga y'ingoma, bakagena n'ugomba kuba umwami n'icyo uwo mwami ategerejweho. Niyo mpamvu habaga za sikire nyine uko abami bagendaga bakurikirana. Kubera ubujiji rero no kubera imbaraga z'iyo ngengabitekerezo, rubanda yari yarabifashe nk'ivanjiri, ikumva koko umututsi ari we ugomba gutegeka, abandi bakaba abagaragu. Ko u Rwanda rudafite umwami rudashobora kubaho, ko abagore badashobora kubyara, ko inka zitakongera gukamwa, ko imvura itakongera kugwa, n'imyaka ntiyere. Urumva ko nyine ni bya bintu nahereyeho mvuga ko umwami yari afashwe nk'Imana nyine, akaba ari we wari u Rwanda nyine, ku buryo adahari n'u Rwanda rutaba. Mu zindi nkingi zari ziri muri sisitemu ya cyami, umuntu yanavuga na sisitemu ya relation sociale, ni imibanire hagati y'abanyarwanda. Iyo mibanire nk'uko amateka agenda abigaragaza, yari yubakiye ku buhake. Akenshi abatutsi kuko aribo bari bafite imitungo, nibo bari bafite inka, nibo bari bafite n'ubutaka, bari bahatse abahutu. Iyi relation rero y'umugaragu na shebuja irakomeye cyane mu buryo cyami yagize imbaraga ku banyarwanda bose. Uwo muco wa gihake koko na n'ubu ngubu uracyokamye abanyarwanda, ku buryo n'ibyo tubona ubu ngubu usanga harimo ibintu bimeze nka gihake. Indi nkingi yari yubatse ubwami bwari bwubakiyeho ni ibyo nakwita organisation militaire, ni ukuvuga
uko ingabo zabaga uko zatoranywaga nuko n'icyo zari n'inshingano zari zifite. Mu gihe cya cyami abanyarwanda bose bari ingabo z'umwami, kandi izo ngabo zaturukaga muri buri muryango. Ni ukuvuga ko biriya ibyo bitaga itorero, buri munyarwanda wese yabaga ari mu itorero, ariko ingabo umuntu yakwita iza professionnel, ingabo z'umwuga, nazo zari zihuriyeho ntago abantu bose bari mu matorero bajyaga muri izo ngabo, ariko abashefu b'imiryango nibo batorajyagamo abagabo b'amajigija b'ingufu bajyana muri iyo mitwe y'ingabo. Uko rero niko byagiye bibaho. Na gikoroni aho iziye ntacyo yahinduyeho, haba ku ngenga y'ibitekerezo, ahubwo nayo yubakiye ubuyobozi bwayo, ndavuga gikoroni, kuri iyo ngengabitekerezo, ndetse inashimangira ko abatutsi bavukiye gutegeka, ko ndetse atari abirabura ahubwo baba bafitanye isano n'abazungu. Niko kwifashisha rero ubwami n'abatutsi mu nzira yo kwigisha ivanjiri y'ubukristu n'imirimo y'ibikorwa bifitiye akamaro abakoroni muri gahunda yabo yo kubyaza igihugu cyacu umusaruro ugenewe abakoroni, nk'uko nyine byari bimeze no mu bindi bihugu byose by'igice cyacu cya Afurika n'ahandi hose ku isi abakoroni bari barigaruriye ibyo bihugu. Muri make rero umuntu yavuga ko icyatumye ubwami bumara imyaka irenga 400 ari iyo ideoloji yubakiye ku batutsi, igaragaza ko abatutsi bari hejuru y'abandi banyarwanda. Iyo ideoloji ikaba yari isigasiwe n'inkingi zikomeye, ari izo ibya bindi navugaga byitwa nise mite fondateri z'u Rwanda, ari organisation politique, ari organisation militaire, ari na organisation sociale économique, aho navugaga ubuhake, ndetse hari n'iby'uburetwa, hari mu bihugu mu mpugu cyami yari itari yafashe cyane, hari ibyo bitaga ubukonde, buriya turaza kubigarukaho. Hari nanone kandi bya bindi by'umuco, bya bindi navugaga nyine, byaba iby'imigani, byaba ibitekerezo, byaba n'ibindi. Izo mite rero n'iyo ideoloji byacengeye mu mitwe y'abanyarwanda ku buryo kubibakuramo na n'ubu bigikomeye. Abatutsi benshi, ariko cyane cyane abaheza nk'undi, babifashe nk'ihame ridakuka, bumva ko baremewe gutegeka u Rwanda. Kuba inyenzi nyuma ya revolution zarahise zishora ibitero kugeza muri 67, nyuma inkotanyi zikubura ibyo bitero muri 90, zikaza gufata ubutegetsi muri 94 hejuru y'imirambo n'amaraso n'imivu y'amaraso itagira ikigereranyo. Ahanini nuko badashobora kwihanganira ko hari umuhutu uyobora u Rwanda. Ni naho Kagame avana ya mvugo ngo hagati ya 59 na 94 u Rwanda ntirwabagaho. Kuri we n'abandi n'agatsiko kamushyigikiye k'abatutsi b'intagondwa, kurwanya abahutu ni inshingano. Mu kanya nk'uko turi buze kubona, ariko ku bahutu iyo ideoloji n'ibyari bisigasiye byatumanye biyumva nabo nk'abateruzi b'ibibindi, des intrus. Iri jambo abateruzi b'ibibindi ndakeka ko abantu mwahoze muri RNC ari mwe mwarizanye, kandi koko rifite ishingiro.
mu gihe mu rwego rwa ideoloji rero abatutsi bari bafite ikibahuza batitaye ku duce tw'u Rwanda baturukamo, ku bahutu siko byari bimeze. Mu gihe umuntu yavuga ko ubututsi ari ideoloji cyangwa ko hari ideoloji abatutsi bahuriyeho, ubuhutu bwo ntacyo buvuze. Ntacyo umuhutu w'Icyangugu ahuriyeho n'umuhutu wo mu Ruhengeri, wenda usibye akarengane bagize ku gihe cya cyane. Nta kintu kibahuza nk'uko ku batutsi bimeze. Usanga ahubwo hari abumva ari abahutu kurusha abandi. Icyari kigiye rero kubahuza akaba ari revolution twavugaga mu kanya yo muri 1959, ariko nabyo ntibyateye kabiri, kuko no guhera mu ntangiriro abahutu, aha ndavuga elite y'abahutu, batari bafite imyumvire imwe. Mbere yo kwerekana icyo mperaho mvuga ibyo, ndagira ngo nshimangire ko 1959 ari umwaka w'impinduka ikomeye mu mateka y'u Rwanda, kuko ariyo yavanyeho ubwami nyine bwa bundi tumaze kuvuga uko bwari buteye, bushingiye ku busumbane kamere bw'amoko n'ubuhake, ikabusimbuza repubulika na demokarasi. Ni ukuvuga ubutegetsi bushingiye ku nyungu za rubanda kandi butangwa na rubanda binyuze mu matora adafifite. Ubutegetsi bushingiye kuri rubanda, bwubaha rubanda kandi bukorera rubanda. Ubwo butegetsi bwa repubulika ni nabwo tukigenderaho kugeza na n'ubu, ni nabwo bwinjije u Rwanda mu muryango mpuzamahanga. Mbere rero yo kugira ngo nerekane ibyo nari maze kuvuga ku bahutu, nagira ngo ngarambe niba hari nawe icyo wa commentaire wakora kuri ibyo nari maze kuvuga, ube wayikora, noneho tujye dukomeze ikiganiro. Urakoze cyane, wavuze ibintu byinshi byiza cyane kandi mu by'ukuri bisubiza amateka, bifite icyo bigomba kuba byungura nk'urubyiruko rutazi aya mateka, kandi ubivuga hatagamije gushyamiranya amoko, hagamije kugira ngo twumve amateka yacu, twumve n'ukuntu nyine yagiye atugira abo turi bo, harimo ibibazo bigaragarira muri elite, mu bayobozi baba abatutsi baba abahutu. Iyo mico mibi, iyo myumvire mibi yo kuvuga ko hari ubwoko buruta ubundi, ibyo bintu biriho. Gusa rero muri ayo moko y'abatutsi harimo ayumvaga aruta andi, kuko nabo burya bagiye batsembana bicana hagati y'abatutsi. Ikindi cyo n'ubu biragenda binagaragara, nk'uko ntekeza kuri ubizeho, nk'uko no mu bahutu muri iyo myaka mike y'abategetse 32 habayemo ubwicanyi hagati y'abahutu, ndetse bunatanga urwaho rwabo ngabo nka ba Kagame bagumanye iyo myumvire ya kera yo kuvuga ko umututsi asumba umuhutu, ko n'ubundi rwose kubona umuhutu yategetse ari impanuka. Tuzanabigarukaho kuko ni ikiganiro duteganya kuzagirana na Dr. Theogene Rudasingwa, aho nk'umututsi wari warahunze ari mutoya, ndumva yarahunze ari uruhinja nawe, cyangwa se yanavukiye muri Uganda simbyuka neza, ariko ibyo byose yakuriye muri Uganda, ari mu batutsi b'impunzi. Bityo rero mu rwego rwo kuvugisha ukuri nawe azaza noneho arusheho kubivuga burambuye, avuga iyo mibonere y'abo batutsi, uko babaga babona abo ba Kagame, abo ba Kabarebe n'abandi bakomeye b'abatutsi nyine, bari bamaze kuba, sinavuga ingimbi, bari bamaze kuba abasore, bavuga bati tugiye kwisubiza ibyacu mu by'ukuri. Gusa rero ntabwo abatutsi bose ariko banabibonaga, siko babibonaga bose mu by'ukuri, kandi harimo n'abahutu b'abaprogressiste nka ba Seti Sendashonga, Kanyarengwe sinavuga ko ari umuprogressiste, ariko kubera kuba yaratandukanye na Habyarimana yaragerageje gushaka amaboko aho ngaho muri abo batutsi, bityo rero agasa nawe yari nk'umuteruzi, nuko umuntu yabivuga, umuteruzi w'ibindi, avuga ati byibuze nongeye kugaragara, nongeye kuba umuntu,
sinahamya ko iyo ideoloji mu by'ukuri yayemeraga. Uraza kumbwira ni hari byinshi uzi wabikurikiraga hafi. Sinahamya ko Kanyarengwe mu by'ukuri yari afite ideoloji ya Kagame. Ntekereza yuko nk'uko binameze ubu muri FPR bari hari agaco ka FPR-DMA kabaga gafite ibyo gakora by'amahano, harimo gutsemba abahutu n'ibyo kagamije bishingiye kuri ideoloji y'ubusumbane. Babishaga abahutu cyane cyane ko nk'umuhutu nka Sendashonga ari umuntu utavugirwamo kandi w'umuprogressiste w'umudemokrate, nawe akabishwa kabone n'ubwo ari umuhanga ntabashe no kubibona. Bityo bagakomeza kuvuga ko FPR ari abantu bagamije koko kugira u Rwanda rushingiye kuri demokarasi, ndetse baza natwe kutugira influence abo ngabo cyane cyane Sendashonga. Kanyarengwe yitugezeho n'abantu nk'aba Sendashonga. Kanyarengwe sinizinde batugize influence mbere nk'abantu bashakaga impinduka, n'abantu nk'aba Sendashonga, ariko harimo n'abandi nabo bagiye basubira inyuma, nabo batari bafite ideoloji y'ubusumbane. Nabo Kagame yagiye abigezayo, barimo abo bariya bamaze impaka, barimo abo ba Rudasingwa, bari abantu nabo bagenda badefanda demokarasi, bihemera bibwira yuko ariko ari iyo ntekerezo kuko ya FPR. Mu gihe hari FPR-DMA yabaga ifite gahunda, ifite n'intekerezo yindi, ikaba ariyo yagiye mu bikorwa. Icyo kintu rero nagira ngo turebe uko twagitindaho. Akandi kantu muri za mite wabikomojeho mu by'ukuri, ariko hari nka kamwe utavuze muri mite y'abatutsi, bya bindi ngo by'abaraye bamena amata bagahutu gatwa imite y'ubusumbane. Kuko Imana nyine yagiye ituma za mite fondateri navugaga. Yego za mite fondateri ajya bakigwa n'ibiti byose, n'ukuntu nyine abantu igihe babatumaga kujya gushaka igisubizo umenya ari ku bintu by'ukuntu ibihe bikurikirana za sezo. Noneho bagasanga nyine abakohereza umutwa umuhutu n'umututsi, noneho bagerayo umututsi akabarusha amayeri, akumva igisobanuro cya za sezo, mu gihe abandi bari basinziye cyangwa se abandi bamennye amata, ku buryo nyine aho ngaho ariho umututsi yagaragaje ko ari we nyine afite ubwenge buhambaye kurusha abandi bana baba abahutu n'abatutsi. Noneho akaba ariho rero hava ko abatutsi bari hejuru y'ubundi bwoko. Ngarutse ku byo wavugaga rero ku byerekeye ibyo ngibyo bya ba Sendashonga, ngewe ibyo nibanzeho ni ibyerekeye ingoma ya cyami uko yari iteye, n'ingengabitekerezo yubakiyeho na sisitemu yakoreshaga kugira ngo igire nyine itume cyami iganza. Ibyo biriya byaje nyuma nyine bwo mu gihe repubulika imaze kuzana demokarasi, urumva ko nyine byazanywe na revolution, urumva ko nyine imitekerereze mu banyarwanda nabwo yahindutse, byaba ku bahutu byaba no ku batutsi. Abataragize icyo bahinduraho na bariya b'inyenzi nyine, hanyuma n'abatutsi b'intagondwa bakomeje uwo murongo wo kumva ko aribo bari hejuru, aribo bazi ubwenge, ko wa mugani bavukiye gutegeka, abandi bakaba abagaragu babo cyangwa se abo bimwita ubu ngubu abateruzi b'ibi bindi. Ubwo nyine niyo mpamvu tugomba kugira kudisitenga, gutandukanya izo periyode zombi. Periyode ngewe navuze ni periyode yo mu gihe cya cyami. Iyo cyami nyine bavuga ko yamaze imyaka 400, ariko nyine nayo yageze aho irarangira muri 1959. Ubwo nyine ni ukuvuga ko nabwo hari impamvu yatumye irangira, ni ukuvuga hari ubukoroni, hari amakimbirane hagati y'imiryango
nk'abariya nk'ibyo ku rucunshu hagati y'abanyiginya n'abega nabyo ni ibintu byateje icyuho gikomeye ku ngoma ya cyami bishyamiranya izo kara zombi kugeza no kuri uyu munota bikaba bifite ingaruka ku butegetsi biriho ubu ngubu bwa FPR. Ibyo bakora wabonye ko Kagame umwami Kigeli yarinze atanga atarasubira mu gihugu. Wabonye ko n'uburyo byagenze amaze kwitaba Imana. Urabona ukuntu buri gihe muri ibi ngibi by'intuza byo kugenda FPR ihubangana nabyo akenshi bigenda bisa n'ibigarura bishingiye kuri iyo miryango ikomeye y'abatutsi baba niyo mpamvu nyine tugomba kubitandukanya ibyo byose nuko byari bimeze cyane. Iyo icyo yabishoboje nuko yashoboye kugira mu miryango ikomeye y'abatutsi yari yarashoboye kubagabanya imyanya nk'uko we ubu ngubu muri iki gihe babyita. Urabona ko akenshi umwami umwami yagombaga kuba umunyiginya, akenshi umugabekazi akava mu muryango w'abega, ariko byageze aho naho birivanga ugasanga n'isubiye mu mateka y'u Rwanda usanga hamwe nyine byaragiye bidakurikiza iyo gabana ry'ubutegetsi ku buryo byabayemo nyine bigeza hariya ku rucunshu aho abega basa n'abafashe ubutegetsi bwose noneho bakagira nabo bagaheza abanyiginya. Urazi ko ibyo ngibyo ukuntu umwami Rutarindwa yapfuye abantu benshi bo mu muryango w'abanyiginya bakicwa ndetse n'abandi bagahunga. Ibyo byose ni ku ngoma y'abatutsi, ni ku ngoma ya cyami. Ibyo ngibyo byose rero nabyo byagize ingaruka kuri iyo senyuka ya cyami. Tutibagiwe nuko n'abariya abapadiri bari baje bazanye n'abakoloni inyigisho bigishije. Urazi ko bamaze kugera mu Rwanda nyine na nyuma bakagenda bajya mu za paruwasi hirya no hino. Abazitabiriye mbere bari abahutu, kubera ko abahutu ntibagiraga amashuri bajyamo, kubera ko andi mashuri yabaga ari amashuri y'abana b'abashefu bagombaga nyine gukomeza kuba abakozi b'ingoma ya cyami. Icyo gihe rero ayo mashuri izo za seminari nizo zakanguye abahutu bamenya uko batangira kumenya nyine biga za revolution z'Ubufaransa, biga iby'Uburusi, biga ibyo ku isi yose, bamenya ko demokarasi ibaho. Nibyo nyine byazanye iriya nkundura y'amashyaka yageze kuri revolution, noneho akazana n'ubwigenge n'iyo na repubulika na demokarasi. Hanyuma rwose ugize neza kugira ngo dusubire inyuma cyane aho twari nyine tuve ingoma ya cyami uko yavuye kavanwaho na revolution, wanabivuze neza. Noneho rero mu by'ukuri ingingo nyamukuru, suje nyamukuru ni ukuvuga ubutegetsi bw'abahutu bwamaze imyaka 32 bwavukiye muri iyo revolution yaturutse kuri ibyo byose umaze kuvuga. Ubutegetsi buraje, haje repubulika ya mbere iza gukorwaho n'iya kabiri mu buryo nabwo buze. Ntabwo byose turi buvuge muri kino kiganiro, tuzahita tugaruka kuri kimwe ku kindi, ariko nagira ngo igihe kitaducika tutavuze kuri izo repubulika zombi ebyiri z'abahutu zamaze gusa imyaka 32, kandi rero nazo zarifuza kujya kure birenze iyo myaka 32. Birumvikana ibijya gusingira byibuze iyo myaka 432 n'imyaka 400 ntaho bihuriye. Ijambo ni ntaho bihuriye. Urakoze. Noneho nyine reka tugaruke ku byo narakomojeho mvuga ko elite y'abahutu yakoze revolution itari ifite imyumvire imwe kuri repubulika. Mu bice bita abanyenduga niho cyami n'ubuhake n'uburetwa byari bifite ubukana, kuko ingoma ya cyami yari ihamaze imyaka myinshi. Aho bita mu Rukiga ingoma ya cyami yahageze itinze,
ndetse hamwe ugasanga ni abakoroni nibo bafashije cyami kugera ku kwigarurira uturere tumwe na tumwe two mu Rukiga. Ndetse ahubwo n'igitangaje nyine cyerekana iyo myumvire itandukanye kuri repubulika, aho ngaho mu majyaruguru wahasangaga abo bita abakonde, bari bameze nk'uko abatutsi bari bameze mu Nduga, kuko abo bakonde aribo bari bafite amasambu ndetse ahubwo banafite abagererwa. Iyi sisitemu y'ubukonde mu Rukiga rero yari imeze nk'uko ubuhake bwari bumeze ku bahutu mu Nduga. Revolution imaze kuba, kandi iyo revolution mu byo yashyiraga imbere harimo n'igabana ry'amasambu, abakonde baburijemo iryo gabana kuko bumvaga bitabareba nk'aho gihake barwanyije yari iya gitutsi gusa. Kuba umuhutu ahatse undi muhutu byo bikaba ntacyo bitwaye. Urumva aho ngaho ko ari ipfundo rikomeye cyane. Ibi rero byagize ingaruka ikomeye ku butegetsi bwa Kayibanda Première République. Na ideoloji Kayibanda yari yaragerageje kubakiraho Parmehutu ariyo ya umuntu yakwita christianisme sociale, cyangwa se demokarasi sociale ishingiye ku bitekerezo bya gikirisitu. Yifuzaga ko yaba umurongo wa MDR Parmehutu ntiyashoboye kuwushyira mu buryo nk'uko yabyifuzaga, kuko abakonde n'abandi bahutu batari abo mu majyaruguru gusa barwanyije uwo murongo, bigeza aho bigaragariye ko badashobora kubangikana mu ishyaka rimwe. Nibwo haje ikiswe guta umurongo muri 1968. Mbere yaho kuva muri 1965 Kayibanda nta mukonde yongeye guhamagara muri guverinoma. Mu nyumve neza hano ariko, iyo mvuze ko Kayibanda nta mukonde yongeye guhamagara muri guverinoma, ntibivuga ko nta muntu wo mu majyaruguru wongeye kuba minisitiri cyangwa se ngo ashingwe indi mirimo. Urugero ni abani nka Sebatware wari minisitiri wa interieur kugeza kuri coup d'etat. Habyarimana ubwe yari minadefu, minisitiri w'ingabo, no mu zindi za institution harimo benshi mu myanya ikomeye. Seminega Fulgence yari perezida wa Cour Supreme, bagaragaza Tadeyo yari perezida wa Assemblée Nationale, Birara yari guverineri wa banki, Kanyarengwe yari chef wa Sirote n'abandi. Urumva ko iyo ngiyo ari imyanya ahubwo ikomeye ku butegetsi bw'igihugu. Bihariye n'igisirikare kwa gatatu. Bihariye n'igisirikare. Ubwo ngubwo nyine n'igisirikare nacyo niko byari bimeze, kubera ko ubwo wenda daza ku icyo gisirikare cyari gikozwe mbere na mbere n'intuza n'abantu bo mu Rukiga. Urabizi ko icyo gihe kuri Repubulika ya mbere, kubera ko yari mu bitero by'inyenzi, bavugaga ko abahutu bo mu majyaruguru ari abahutu batavanze, ko aribo bahutu nyine umuntu yakwizera bashobora guhashya inyenzi, ko haza no kuza ibintu byavugaga ngo nibo bafite ingufu, nibo bashobora kugira nyine kugira guhangana bya gisirikare n'abo bategetsi n'izo nyenzi. Ugasanga rero ibyo bintu nabyo byari ubutegetsi nyine koko buhamye bwari muri abo ngabo bo mu majyaruguru. Ikindi kigaragara ko ubuhutu atari ideoloji ihuza abahutu nyine ni ibyabaye muri 1973. Abakoze coup d'etat bitwaje imvururu bo ubwabo bashoje bakanazigiramo uruhare kugira ngo babone n'impamvu yo guhirika
yo guhirika Kayibanda ngo bamusimbure. Abo ngabo rero ahangaha naho wenda dushobora kuzahagaruka kubera ko abantu kubera propaganda yagiye iba n'ukuntu abakoze kudeta nyine bagashyiraho inzego nshya bashatse kugira gusobanura impamvu bakoze iyo kudeta, nyamara ugasanga imvururu zabaga muri 72 kugeza muri 73 aribo bari baziri inyuma. Abo ngabo nyine navuze bari bakomeye mu gisoda, abari bakomeye muri za sirote, n'abandi n'uwo mu minisitiri wari uwa interiyeri. Ugasanga nyine abo bantu nibo bari inyuma y'izo mvururu, ariko bigira nyoni nyinshi, byose babishyira kuri Kayibanda kandi aribo nyirabayazana. Barangije baramwica, batsemba n'abantu mu majyepfo n'abahutu mu majyepfo biganjemo abakoze iyo revolution. Nako nagira ngo nkakubwire ikindi cyo ngira ngo nkwibutse tuzanakigarukayo kuko ntituri bubonere umwanya byose, nuko nyuma yo gukora kudeta Habyarimana mu kwezi kwa 1973 yagiye i Burundi gukeza Michel Micombero wari umaze gukorera jenoside abahutu b'i Burundi, elite y'abahutu b'i Burundi. Aho turi mu kwezi kwa 1973. Habyarimana yaravuye mu nama Alger, inama y'abanonarinye rwose. Abantu bose babishaka bashobora kujya kuri Google bakabishakisha bakareba radio televiziyo y'Abaswiss yakoze mission yeberekana Habyarimana yasangira na Micombero byeri bivuga ibigwi. Mu kwezi kwa 9 Micombero wo mu gatsiko k'abatutsi b'abahima b'i Burundi wari umaze gutsemba elite y'abahutu muri iyo 72 mbere yuko no mu Rwanda abategura kudeta bakora kiriya kintu bise muyaga. Urumva rero Habyarimana amaze gukora iyo kudeta ariho aratikiza abahutu biganjemo bakoze revolution, agiye gukeza umututsi wo mu gatsiko k'abahima b'i Bururi maze abahutu. Noneho haraje, urumva ko ya ideology y'abahutu mu by'ukuri nk'uko baje kuyizana nyuma ibintu byakomeye n'imfitirano nagira ngo komeze ibyo tuzagenda tubigarukaho. Rwose tuzagenda tubyungurana n'ibitekerezo nk'uko nari maze kubivuga. Rero urumva bakoze kudeta, ari nabo bari babifitemo uruhare. Igikorwa cyabo cya mbere cyabaye gufunga no kwica abo barwanashyaka b'Imena bayoboye revolution bakavanaho cyami bakimuka Repubulika na Demokarasi. Ntibyagarukiye aho ngaho kuko iyo usesenguye neza ibikorwa byabo byashyirwa mu rwego rwo kubaka contre revolution, kuko aribo batangiye gusibanganya ibikorwa ibimenyetso byose by'iyo revolution n'iyo repubulika. Twavuze icyo kugira nyine gufunga no kwica abayobozi ba revolution. Hari bahise nanone bahagarika ishyaka MDR Parmehutu, bayisimbuza MRND itaragiraga uruti rw'umugongo, nta na sokore ideologique, mbega ikintu cy'igihindu gembe. Habyarimana aho guhagarika MDR Parmehutu wenda yari kwivugurura akanavanaho iriya nyito ya Parmehutu, hagasigara gusa iriya nyito ya MDR, nk'uko na Kayibanda ubwe yari yarabigerageje inshuro ebyiri, ariko abo bakoranaga nabo bari bafatanyije mu kuyobora ishyaka bakaba batari baratumye abigeraho. Ikindi gikorwa nyine ibindi bakoze namwe murabizi n'ibyo byo gusibanganya icyo ari cyo cyose kibutsa revolution n'inzira yagejeje abanyarwanda kuri Repubulika, Demokarasi na Independence. Ahangaha navuga nk'iriya iminsi mikuru yo ku itariki 26 z'ukwa 10, ibyo bitaga umunsi mukuru wa guverinoma, ibya 24 z'ukwa 10 umunsi mukuru wa justice, itariki 28 z'ukwa mbere ariyo umunsi mukuru wa demokarasi. Akaba ari naho nyine
ariho ubwami bwavuyeho mu Rwanda itariki ya 25 z'ukwa cyenda, umunsi wa kamarampaka, noneho n'umunsi wa independence ku itariki ya mbere. Ibyo byose bakabisimbuza iminsi mikuru yabo, nk'uko uriya munsi mukuru wa guverinoma wahise usimbuzwa umunsi w'ingabo ku itariki ya 26 z'ukwa 10. Iriya minsi yindi ikavaho, ndetse na independence ntikomeze kwizihizwa ku itariki ya mbere, ahubwo bagashyiraho ku itariki ya 5 Nyakanga, umunsi Habyarimana yakoragaho kudeta. Kuri nge rero ndumva koko nta shiti ko icyo aba de contre revolutionnaire bashakaga, umuntu uzi ko mu gihe cya za 60 inyenzi zari muri contre revolution. Icyo gihe rero ntabwo zashoboye kubigeraho, ariko rero bishimiye biriya bikorwa bya Habyarimana na MRND, kuko byasibanganyije ibyari byaravanyeho cyami bikazana repubulika na demokarasi. Binaharura umuhanda cyane w'inyenzi za kabiri nyine zaje 90. Aha rero sinatinya kuvuga ko contre revolution yatangijwe n'inyenzi, yaharuriwe umuhanda n'abakoze kudeta, ikaba yarujwe na FPR. MRND Habyarimana icyo bakoze ni ugusiba mu mitwe ya rubanda rugufi rugizwe ahanini n'abahutu, icyatumye bagenda bemye, agakora ibintu bihuje neza n'ibyo inyenzi ziba zarakoze iyo zitsinda muri za 60. Inkotanyi ubu ngubu akaba arizo zirimo kubishyira mu bikorwa. Iyaba rero iyo abahutu baza kugira ikibahuza mu rwego rwa ideology, bari gukomera ku mahame ya repubulika na demokarasi, ubuhake n'ubukonde bigasezererwa hamwe, amakimbirane hagati y'uturere akabura icyuho, ibyiza by'igihugu bigasangirwa aho kwikubirwa, irondakoko ntirihabwe intebe, ahubwo abana bose b'u Rwanda bakagira amahirwe angana mu mashuri, mu kazi n'ahandi, bakareshya imbere y'amategeko, buri wese akabona icyo uburenganzira bwe bumuteganyiriza nk'umunyarwanda. Impamvu yindi umuntu ashobora kuvuga twihuta cyane kubera ko igihe kigiye, ni impamvu iteye ya contexte internationali yariho mu icyo gihe kuri izo repubulika bita mputu. Muri za 60 kugera muri 89, aho urukuta rw'i Berlin rwagwaga, hari mu gihe cya guerre froide. Ni ukuvuga ko hari ibice ku isi byari bihanganye, ibyo l'Ouest na Est, abo bitaga abakomuniste n'abakapitaliste. Muribuka ko kuba Kayibanda na Nyerere baragerageje gushyira hamwe kugira ngo barebe uko bubaka akarere turimo, biri mu byakoze kuri Kayibanda. Muribuka nanone uburyo yari yaranze guha abanyamerika Ubugesera ngo bubake ikibuga cy'indege, nabyo nyine bikamuteza nyine bariya abanyamerika. Ubu ngubu ikibuga barakibonye, Kagame yarakibahaye. Urazi ko nanone atarekaga ngo ababirigi ngo bakore ibyo bishakira mu gihugu ibyo bashaka byose, ndetse akaba yari yaratangiye no kugira umubano n'ibindi bihugu, ndavuga nk'Ubusuwisi, Canada, Ubufaransa, n'ibindi bihugu. Ugasanga nyine ababirigi nabo ibyo ngibyo barabimujijije. Naho muri 90 na mbere yaho, ku gihe cya Habyarimana, uyu ntiyashoboye gusoma neza nawe ibihe.
uribuka ko mu ukuntu yitwaye mu ntambara y'u Bugande, urazi ko impunzi zari zimaze gutaha intambara y'u Bugande itangiye, Obote azirukanye, noneho Habyarimana akazisubiza i Bugande, bityo bigatuma zose ziyoboka Museveni, nyuma akaza kuzifasha gutera muri 90 nyine, noneho zikagera ku butegetsi muri 94. Habyarimana rero kubera kudasoma ibi neza ibihe, we yafashije Museveni kubera inyungu we yari yifitiyemo, ugasanga nyine aracuruza intwaro nizo abashyigikiye Museveni bashaka kumuha zikanyura mu Rwanda, noneho Habyarimana akazimushyikiriza. Murazi ko nyine hari nubwo nyine harimo n'izindi nyungu haba mu izo ntwaro cyangwa se mu by'ubukungu, kuko amakawa yose y'Ubugande, kandi icyo gihe ikawa y'Ubugande Ubugande bwari bufite amakawa menshi yose, nyine abantu ba Habyarimana barayaguraga akanyura mu Rwanda, noneho bakabyungukiramo n'ibindi. Ugumva rero ko n'ikindi cyerekana ko atashoboye gusoma neza ibihe kiriya gihe, usibye ibyo byo gushyigikira intambara ya Museveni, nta nubwo yabonye yumvise ko politiki y'abampatsi bihugu ukuntu Kongo yabateraga amererwe na n'ubu ikaba ikibatera amererwe, kuko baba bashaka kuyizahura, bashaka kugira u Rwanda ikiraro kijya muri izo mvugo. Nanone uko ntabwo yabashije gusoma ibihe by'ukuntu ibyo abanyamerika bari barise ngo nouvelle generation ngo yaba chef d'etat, uhereye kuri ba Museveni bariya bose n'abariya muri za Ethiopia n'abandi, ukuntu abantu bari abamarxiste, noneho ubwo icyo gihe bariya ba Clinton baje bagashaka kubagira abantu b'intangarugero muri Afurika, aribo bashaka nyine aho politiki yabo y'abampatsi bihugu. Urumva rero ko ibyo byose ari ibintu byatumye ubwo butegetsi nyine twavuga ko ari ubw'abahutu butamara imyaka 100 nk'iyo cyami yari imaze. Nk'uko nari nabivuze rero, mu gihe cyami yari yarubatse sisitemu isigasiwe na ideoloji yayo, za repubulika mputo zo zaranzwe nyine n'icyuho gikomeye. Ibya ideoloji nabivuze. Ku byerekeye organisation sociale, aho kugendera ku nyungu rusange nk'uko bigenda muri repubulika, ahubwo habaye ivangura mu bana b'u Rwanda, bigera naho abatutsi bagenerwa uruhare rungana n'umubare wabo, ibisigaye bikaba iby'abahutu, ariko nabwo bigaharirwa abahutu bavuga ko barusha abandi ubuhutu, ni ukuvuga bariya bo bari bashyigikiye Habyarimana. Nanone twari twabikomejeho ikibazo cy'ingabo, aho kuba ingabo inarume nationale zihuriho n'abanyarwanda bose kandi zifite inshingano yo kurengera abanyarwanda n'ubusugire bw'igihugu, zahindutse umwihariko w'abahutu ngo batavanze, bityo zihinduka ingabo z'agatsiko z'abari ku isonga ryazo. Ni nayo mpamvu nyine nk'uko twabivuze na ziriya za kudeta zashobotse, noneho n'ibyo ngibyo bavugaga bya revolution yari yarazanye nyine, yari yatumye n'abahutu bazamura umutwe bavuye muri cyami, bakabura amajyo, ugasanga nyine za kudeta zikaba, noneho ahubwo aho kugira ngo babe haba ubumwe, ugasanga hari ibyo ngibyo byo kugira kubatanya bishingiye k'utwo turere n'ibindi byose byo kwikubira. Nanone ikindi umuntu yavuga nyine kuri izo repubulika mputu, nuko mu gihe imyaka myinshi yose yamaze, nari navuze ko MRND yabaye ari nk'igihindugembe, ari nta sokere ideologique yari ifite. Wasanze yarabihuye
kubera ko ntabwo umuco wahawe umwanya ukuye mu buzima bw'igihugu, ahubwo nyine emerende imaze kuza habayeho ibintu byo kujya gusa muri animation no kugera ku culte de la personnalité, noneho ugasanga ibintu byose byabuze kirengera, nta muco ukibaho mu gihugu. Ugasanga kubera ko akenshi iyo bavugaga umuco bumvaga ko ari umuco wa gitutsi amfe, ntibumve ko atari umuco wa gitutsi, ari umuco nyarwanda. Noneho bikaba rero byarabuzaga ibyo byose byo kugira ngo abantu babe bagira koko bahurira k'uwo muco, cyane cyane ko abanyarwanda twese duhuje ururimi, duhuje imyumvire y'ibintu, byaba dufite idini rimwe gakondo ririya ryo kubandwa, nuko hakabaho nuko duturanye, nta bipande by'abahutu nta n'ibipande by'abatutsi bibaho, ahubwo abanyarwanda ni amahirwe kuba ari abantu bafite umuco umwe, ahubwo ugasanga nyine ibyo bintu ntabwo byitaweho. Noneho nabyo bikaba navuga ko biri mu bintu byatumye ingoma vutu nyine itembagara vuba, hashize imyaka 32 gusa, mu gihe cyamiyo yamaze iyo myaka 400. Bwana Ngarambe rero nk'uko byumva, ibi ni ibintu, iki kibazo ni ikibazo gikomeye cyane tugomba kwitaho. Ntabwo muri iyi minota mike dufite twarangiza isesengura, ariko iyi ni intango y'ibintu tugomba kuzagenda tugarukaho mu minsi iri imbere, kuko ari iyi nzira nyine yo kwiyumvisha uko ibintu byagiye bipfa, ari bwo buryo bwonyine bushobora gutuma haza impinduka ikomeye koko, noneho n'abanyarwanda bakongera kubona ubutegetsi biyumvamo bose, tukava mu ibyo ngibyo bya gihutu bya gitutsi, noneho tukubaka koko repubulika iduhuza, kubera ko repubulika itarobanura mu bana bayo. Urakoze rero. Ndagushimiye cyane rwose. Nagira ngo ku mugani tugerageze gusozaho, kuko ntabwo iki kiganiro cy'isaha imwe ntabwo gihagije kugira ngo ibyo byose tubivuga, ariko wagiye bikomozaho. Wavuze ukuntu izo repubulika ebyiri z'abahutu, imwe mu by'ukuri yishe indi, no kuvuga repubulika ya kabiri ya Habyarimana, ikintu yakoze cya mbere ni ukuniga iya mbere, ari ibimenyetso byayo, ndetse ari n'abantu ubwayo bagize uruhare muri revolution no gushinga repubulika ya mbere. Ikindi cyo nk'uko nabyibukije, habayeho nko gushaka yego abanyarwanda bose bagomba kubona umwanya wabo, barimo n'abatutsi, aho tubyumvikaneho nta kibazo cyari gihari aho ngaho. Ariko icyo Habyarimana yakoze agikuraho Kayibanda, ndetse birimo no kwica abo bari muri guverinoma n'abandi bari mu yindi mirimo, habayeho ushobora no kubisanga mu gitabo cya James Gasana du Parti Etat à l'État Garnison, aho avuga ukuntu habaye icyobo gikomeye cyane hagati y'Abakiga n'Abanyenduga, bivuye nyine kuri iyo yitwa iyo coup d'etat, n'ukuntu yabaye coup d'etat yavushije amaraso hagati y'abahutu ubwabo. Ariko aza no kuvuga ati, muri icyo gitabo cye aravuga ati habayeho nuko Habyarimana yagiye gushaka alliance, yagiye gushaka ubucuti mu Batutsi, nta kureba ngo ni umututsi wenda w'ubuprogressiste, oya, abatutsi. Ahereye kuri ibyo navuze bya Burundi yari amaze gukora jenoside muri 72. Muri iyo jenoside uribuka ko banayipfuye na leta ya Kayibanda
rwose bagaterana n'amagambo kuri radiyo ngira ngo babyibuka bagasa munyiga na za editorial zabo gasa munyiga nawe waje kwicwa na Habyarimana baze gukora kudeta. Gasa munyiga ari umunyabutare. Ibyo byose byarabaye, habamwe isubiranamo ry'abahutu rikomeye cyane, ndetse habamo no kujya gushaka amaboko mu batutsi, nabyo Habyarimana yerekanye kabone n'ubwo yari yarabameneje muri 1973, nabyo tuzabigarukaho. Ariko rero byose bigerekwa kuri Kayibanda, ndetse ajya gukeza uwo Micombero nkuko nabivuze mu kanya, avuye muri arere mu kwezi kwa 9 rwose bikiri bishya ku deta yari maze amezi 2 gusa. Imva nako ibyobo rusange by'abahutu bya elite y'abahutu b'i Burundi byari bikira aho ngaho, arangije ajya gukeza umujenosideri Micombero. Araza akomeza ubwicanyi yakoreye abahutu ba Repubulika ya mbere, ubu ni Habyarimana ndiho mvuga, na Repubulika ya kabiri. Uzi ko byatangiye muri 1973 ariko bikaba byararangiye muri za 1976, kuko bose ntabwo bapfiriye umwaka umwe, babishe urupfu rw'agashinyaguro. Ikindi cyateye inzika ikomeye hagati y'Abakiga n'Abanyenduga, nyine ubwo bwicanyi bwa kinyamaswa. Ibyo rero byose wabivuze, ariko ntabwo byose twabirangiza, tuzabigarukaho. Nagira ngo usoze kino kiganiro ngushimire cyane, kandi rero ubu turavuga iby'abahutu, twanavuze reko n'ibyo Abatutsi n'ingoma ya Gitutsi ya mbere ya 1959. Tuzanagaruka ku ngoma ya Habyarimana, wenda no kuri ya Repubulika ya mbere. Tunagaruke no kuri contre revolution ya kabiri. Hari contre revolution y'inyenzi yatsinzwe, ariko hari na contre revolution ya kabiri y'inyenzi, nazo mu by'ukuri ziriya ziri ku butegetsi zirimo Kagame. Hanyuma bakaba barafashijwe nk'uko wanabivuze bikomeye cyane n'iyo ngoma ya Repubulika ya kabiri, iyo yavuga ko umwanzi mu by'ukuri ari umunyenduga. Aho si wo twe twenyine tubivuga, ushobora no kwitasanga mu gitabo cya James Gasana, utari umunyenduga, wari n'umuemerenide. Ariko nshimira rwose ukuntu nawe akora analize ku mateka y'u Rwanda adashyizemo amarangamutima. Nagira ngo rusoze muvandimwe Eugene. Urakoze Bwana Ngarambe. Mu gusoza nagira ngo nibutse nyine abakurikiye ikiganiro ko icyo tugamije atari ukuzura akaboze, ko ahubwo ari ukugira ngo dusobanukirwe n'amateka yacu, twumve aho twagiye tugira intege nke nk'Abanyarwanda, twumve ko aho ibintu bigeze, uko abantu bishwe kuva kuri izo ngoma zose, muri kubagunaho guhera muri 1994 kugeza ubu byo bikaba agahebuzo, aho hamaze kuba jenoside ebyiri, imwe yo muri 1994 yibasiye Abatutsi, n'indi yakurikiye ubwo FPR yageraga ku butegetsi ikibasira Abahutu, ikaba itarababariye, ndetse no mu gihe mu ntambara aho yanyuraga hose ishaka mu nzira yo gufata ubutegetsi. Ibyo byose ni ibintu Abanyarwanda tugomba gutekerezaho ku buryo bukomeye, niba tuvuga ko dushaka impinduka. Ntako washaka impinduka hari ibintu bimwe na bimwe ugeraho ukanyerera, cyane cyane kubera ko udashaka kwemera ko kuko byakozwe n'abo wowe wumva muhuje ibitekerezo cyangwa se muhuje akarere. Ibyo bintu ni ibintu bizadufasha cyane kugira ngo tuzabone inzira iboneye yo gushyiraho ubutegetsi koko bukorera Abanyarwanda. Ngewe nshyigikiye Repubulika ku buryo bwimazeyo, kuko iyo wumvise icyo Repubulika icyo ari cyo, ntabwo uba ukigiye muri bya bindi byo gushaka ivangura n'ibindi byose ushingiye ku bwoko bw'umuntu, ku karere ke, cyangwa se ushingiye ku bindi bishobora gutanya Abanyarwanda. Repubulika ni sisitemu
isigasira buri munyagihugu, kuko igihugu n'abagituye ari bo bikuru kuturuta nk'abantu ubwacu, waba uri umuturage, waba se uri no mu rwego rw'ubuyobozi, kabone niyo waba uri perezida wa repubulika, ugomba kumva ko buri gihe igihugu n'abaturage bacyo bakuruta, ko umwanya uriho ari umwanya baba bagutije kubera ko uba wabagejejeho porogaramu yawe, bakumva ishobora kubateza imbere nyine nk'abenegihugu, no guteza imbere igihugu cyose. Baba batakubonye, babonye ko ibyo ukora bidahuje n'ibyo wari wasezeranyije, bakagusezerera rwose. Atari biriya Kagame akomeza guhindura constitution ngo abanyarwanda babimusabye, ngo nawe ngo arabibemereye, noneho ukabona aratangiye abonye 99, ariko nyamara hagira umuntu uvuga uti ibi n'ibi, ugasanga arahubutse wese, araje n'inyundo, wa mugani nk'uko abivuga, agafata inyundo kugira ngo yice isasi. Uwo rero ntabwo ari we perezida abanyarwanda bakeneye, ntabwo ari perezida igihugu gikeneye, nta nubwo ari nawe ushobora guha amasomo abanyarwanda, abigisha uko bagomba kuva mu nzira y'ubwicanyi bakajya mu nzira ya demokarasi, kuko we ubwe ibyo ngibyo byose abifitemo uruhare, haba mu bwicanyi, haba no kunyonga constitution y'igihugu. Niba twavuze rero ku ngoma ya cyami no ku ngoma za repubulika mputu, ntago bizanatubuza no gukomeza kuvuga ububi bw'iyi ngoma iriho. Cyane cyane nashatse kwerekana nyine uko sisitemu ziba zubatse. Iyo sisitemu ya cyami biragaragara ko yari ifite mu bwayo uko yategekaga, yari ifite uko nyine iteye, akaba ari nayo mpamvu yagize imbaraga n'ingufu zihagije ikamara iyo myaka 400. Noneho repubulika za mputu bita mputu zo ugasanga zitari zifite sisitemu ishingiye kuri ideoloji yari ijyanye n'igihe tugezemo, nyine muri ibyo ngibyo bya repubulika na demokarasi, kubera ko ku gihe cya cyami ntawavugaga nyine umwami yari imana, ariko abanyarwanda bamaze kumenya demokarasi na repubulika, iyo myumvire yarahindutse. Ntabwo washoboraga kubabindikiranya ngo uri imana ngo bagukundire. Ni nayo mpamvu nyine n'ubu ngubu usanga abagerageza gukora nka cyami, abiriya byaba Kagame, bidashobora gukunda muri iki gihe tugezemo, muri iki gihe nyine abantu bajijukiwe n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu, bajijukiwe n'uburenganzira bwabo bwo kuvuga icyo bashaka, byo gutekereza icyo bashaka, bwo kujya aho bashaka, n'ubwo kuvanaho ubuyobozi cyangwa se abategetsi bariho. Niyo mpamvu rero natwe muri iki gihe tuvuga ko turimo gushaka impinduka, tugomba kuzirikana izo sisitemu tukazicengera, kugira ngo tuzivanemo amasomo atazatuma hongeraho kubaho cyami intutsi, cyangwa se ngo habe repubulika mbuto. Ngewe mvuga ko repubulika itagira ubwoko, repubulika itagira akarere. Iyo zitangiye kugira ubwoko n'akarere ntabwo ziba zikiri repubulika. Tukaba rero tudashaka repubulika ntutsi, ntidushake repubulika mputu, tukaba dushaka repubulika y'abanyarwanda. Urakoze. Ndagushimiye cyane muvandimwe Eugene kuba umaze kudusesengurira izo mpamvu z'ingenzi zateye ubutegetsi bw'abahutu gusenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihe cyami yo yamaze imyaka irenze 400. Ukaba kandi wanahumurije abanyarwanda ko aba contre revolutionnaire ba Kagame FPRDMI nabo
iminsi yabo ibaze, kuko abanyarwanda ntabwo bazakomeza kwemera gusubizwa inyuma mu mateka no mu mibereho. Nagira ngo rwose mu izina ry'abanywanyi ba radiyo Ishakwe ngushimire kandi iki kiganiro tuzakigarukaho, ndetse hagati aho ngaho nzanatumira perezida w'Ishakwe RFM ariwe Dr Theogene Rudasingwa, nawe adusesengurire akoresheje ijisho ry'umuntu w'umututsi wari hanze kandi wari muri iyo sisiteme, kabone n'ubwo atarafatanyije nayo ubwo bubisha bwo gushaka kuza kugarura ivangura bw'amoko. Kandi rero twiyemeje kuvugisha ukuri, nawe tuzamubwira asesengura akoresheje iryo jisho ry'umuntu w'umututsi wabaye hanze kandi wari ukomeye cyane muri FPR. Ndabashimiye rero nshuti mwari muduteze amatwi, nongere nshimire na Eugene Ndahayo umaze kutugezaho rino sesengura, naho utaha kandi nawe azagaruka, kuko ingingo ntabwo zishize zose, kandi ibibazo muzagenda mutubaza nzabimugezaho.